yemwe ntabwo twazanya mu Rwanda ikiganiro kivuga mutaza kuvuga abantu bahaye bashakisha ibyo ndi bibamo niba bimana ibigomba gucika bihereye haleluya ibigomba gucika bihereye ikindi muri kitwebwe turana muzo y'Imana turugero rwiza ruhamagara n'abagiye murabizi ko hari abantu benshi baguye muri yatweka mureke tuje kubashaka tubagarura mu rusengero kuba mufite buri muntu wese afite urusengero rwiwe jewe sindabibona mu ikibazo no kuri yore nguyu tamwe n'umukozi w'Imana ego amakanisa atandukanye n'ubundi ukigihugu n'ikindi kigisagara n'ikindi ikibazo cy'ubwinshi bw'amakanisa ikibazo n'imitima irimo ko n'ukuri urambabarira ibyo ndi kuvuga ngo mwana je gasidana muze kucaha kubana ariko muka yambaye kuhanga akoze ubuzutsi amina haleluya kuza ubuzutsi mwongere murambura ibiganza bamwe muvuga ngo duhamagaye ubuzutsi mu izina rya Yesu duhamagaye ubuzutsi mu izina rya Yesu duhamagaye ubuzutsi mu izina rya Yesu abonye ishusho yantangaje abonye imana musenga mwese igiterane cy'ubuzutsi isana abamama bo muri refresh bateguye bino bintu nimurambura ibiganza tuko tubagira nimurambura ibiganza nimubatunga ibiganza muvuge ngo kuri mwana bahugisha ibintu nakoze Imana izifata ibintu zoroheje akaba ari kuzikoresha babwije ukuri ibintu iyo biza gutegurwa na mpande ibintu iyo biza gutangizwa na Dani twari kubungira kuri ndababwiza ukuri iyo biza gutangirwa na muganga mwari kubigendera kuri Imana kuko ari umunyabwenge yashimye gukoresha abo tubona ko badashobora kugira ngo bahindure mwongere mubatunga ibiganza aho bari Imana y'Isirayeli kandi n'ukuri iki kintu ntizigere ikirengagiza atazababisha kandi yagure namwe imbago zayo ahindura amateka yayo Yesu ashimwe cyane ikintu cyanyuma kindi muri munsi y'uburyo mubasabe mutunga ibiganza bano bantu nimwe mugiye kubasengera kugira ngo imbaraga z'Imana ziri kuri ego Uwiteka ziringiro bizima amahoro yacu waraduhamagaye kugira ngo tugukorere Mwami udutoranyije mu muryango mugari w'abanyabyaha Mwami kiranuka uducira inzira kugira ngo Mwami ishobora byose duhagarare mu muryango mugari w'abana bawe bajya mu ijoro Yesu Kristo turatwe twaritabye turavuga ngo karame Mana dukoresha icyo ushaka yewe Yesu Kristo we yaba bana bahagaze imbere yawe bahamagawe mu muryango mugari w'abaririmbyi hanze aha baruzuye benshi